umugore n'umugabo babana rwose mu nzu imwe no mu cyumba kimwe no mu gitanda kimwe bashobora kukubwira umugore ashobora kukubwira cyangwa umugabo akavuga ati umugore wanjye amubuze kandi bagira gute bararana babyukana cyangwa umugore akavuga ati umugabo wanjye amubuze kandi bari kumwe urukundo ni rwo rubyara gufuhwa urukundo ni rwo rutuma ukurikirana umuntu ukavuga utari ihe yagiye umuntu udakunda nta kintu nta kintu umuhuriyeho siko bimeze nshuti z'imana ntabwo ukeneye kumenya amakuru ye ukeneye kumenya niba ari amahoro ukeneye kumenya aho ari ariko umuntu ukunda ntumukuraho amaso niyo mpamvu abagore n'abagabo batagombye gutandukana niyo mpamvu batagombye kubaho divorce niyo mpamvu mbikubwira nuganira n'abantu batandukanye ndetse umwe akajya mu rundi rugo n'undi akaba yajya mu rundi rugo uzasanga iteka akurikirana amakuru y'uwo mugabo bahoze barashakanye uzasanga iteka z'amakuru y'umugore bahoze barashakanye ku kwera iki rero iyi mani tubaza ngo bantu banjye muri hehe harimwo rwose abatarangariye no mu bibi ariko umwanya w’Imana ikawubura harimo n'abandi barangariye mu bibi bibatwaje igitugu bitumye bajya kure y'imana imana ariko ibaza ngo aba bantu na ronsi aba bantu nanditseho izina ryanjye aba bantu nashyiriyeho kugaragaza no kwamamaza ishimwe ryanjye aba bantu ufite bonyine rukumbi nshamo kugira ngo nimenyeshe isi barihebe bivutse ko icyatumye imana igushaka si kugira ngo ikubuze kuryoherwa n'ubuzima hareruya igituma imana idushaka ni uko idukunda intege nkeya dufite mu nzu y'imana si ikindi ni ukudasobanukirwa urukundo dukunze adukunda uko rungana ni ukudasobanukirwa ko turi amarongo turi ubwoko imana yashyize ku ruhande ikadutoranya nta kiduciye ikatwandikaho izina ryayo ikavuga itaba n'abatambye ubu bwami aba ni abantu benejeje kugira ngo muri bo icyubahiro cy'imana kigaragariremo ari kumwe kubwo kuvuka bwa kabiri kubwo gukizwa kuva uyu munsi akandikwaho ngo uyu ni umwihariko uyu ni umuntu usanzwe halleya mubu ibyo kuvugira imbere y'imana byabaye bike ku buryo ntabyo ufite wavuga yesi ashimwe mwaramutse neza byashizeyo birahari kuko imutima ibivuga bihari mubivugira mu mutima ni ukuri ese rero aratubwira ngo dusenga tujye tuvuga duti ubwo abavuze ngo mubuvugire mu mutima imana ishimwe yesi akwiyereke hareruya uko tumuha biruzura bikameneka bigahinguka inyuma ndasaba kugira ngo akwihe ishuri hareruya kugira ngo unezererwa urukunda gukunda angirire neza rukumenyeshe amen imana ibaho mu gisharika tuganire ku ijambo ry'imana hareruya ntahaye umutwe uvuga ngo bantu bange muri he ubu singi uvuga ni imana sinyigishe mu by'ukuri ni nko guhamagara cyangwa gukangura umutima wawe n'uwanjye kuko imana iradukeneye iradukunda ifitanye natwe urugendo rurerure ifitanye natwe imigambi ihambaye ijwi ry'imana rero abaza ngo bantu banjye muri hehe abona kunze abona aguze amaraso muri hehe kugira ngo nkorane namwe ibyo ngomba gukorana namwe haliluya ntwibutse ko icyatumye imana igushaka si kugira ngo ikubuze kuryoherwa n'ubuzima hareruya igituma imana idushaka ni uko idukunda ngo ineza neza byayo iteka byarukubana n'abantu mu mwijuru ndahamya ko ntarunguru ibayo dukurikije ibyo dusoma muri bibiliya habayo ibihumbi n'ibihumbagiza by'abamalayika amamiliyoni n'amamiliyari imibare tutazi kuvuga cyangwa imibare idakwirwa mu bwenge bw'abantu y’abamarayika bahora bikubita imbere y'imana bayibwira ngo urera hareruya urela urela hariya abandi bahamya badutanzeyo ishimwe cyane hareruya abizeye kirisito mu buzima bwabo bariyo ntarungurire iyo ariko kubera urukundo imana yifuza ko wowe nange natwe tubona ishimwe cyangwa bikicara mu mutima wawe ukamenya urukundo yesa agukunda ukarwitaba urwo rukundo rero rutera imana gufuhira ibindi bintu byose bibyiga imana mu mutima wawe murabiziye gufuhwa niko ujya kubaho hatari urukundo siko bimeze umuntu utazi utambuka hariya ku muhanda ntabwo wamufuhira ariko ukundi uramufuhira kuko uramushaka ari uwawe wese urukundo rero imana idukunda ruyitera gufuhira ikindi kintu cyose kibyiga kubaho kw'imana mu buzima bwacu ohaliluja reka dusome mu gitabo cya mbere cy'abami ibice cumi na bine murongo makumyabiri na rimwe ndetse no makumyabiri na kabiri mu gitabo cya mbere cy'abami igice cya cumi na kane umurongo wa makumyabiri na rimwe ndetse na makumyabiri na kabiri haravuga ngo reho boam mwenesaromo yimye Buyuda kandi rehobowamu boam yimye amaze imyaka mirongo ine n'umwe avutse amara imyaka cumi n'irindwi yarusaremu ari ku ngoma mbibutse ko ku ngoma y'uyu muhungu reho boam umuhungu wa Salomo niho ubwami bwacitsemo kabiri hahinduka ubw'amajyepfo ndetse n'ubw'amajyaruguru niyo yo mpamvu tuya twumva ngo ubwami bwa israheli n'ubwami bw'abayuda ukibaza ese byagenze gute ariko nuko byagenze kubwo gutera imana umugongo bagiye ubwami bwabo bwagiye buburi imbaraga buburi imbaraga buburi imbaraga bacikamo kabiri kandi bari umuryango umwe bumwe buhinduka ubwami majyaruguru bundi buhinduka ubwami majepfo bwa yuda inzi 10 zijya mu majyaruguru inze ebyiri zijya hepfo ndetse n'ikindi gice cy'undi muryango umwe rero uyu muhungu ku ngoma ye ni ubwami bwagiye butakariza imbaraga kuko bateraga imana umugongo imana yari ibabereye uwo iteye kubarwanirira imana yari ibabereye uwo kubatunga uwo kugenda imbere yabo uko bamutera umugongo rero bakagenda bagira intege nkeya amoko aba abagose akagenda barusha imbaraga ndetse murabizi ko baze kujyanwa mu bunyage baze kubatwa igihugu cya iseri gisa nk'igisibitse gihinduka imwe mu ntara y'ibihugu byari bigihatse ariko imana y'amasezerano irakomeza ikabakunda hareruya ukundi ko natwe uyu munsi dukunda aba ari muri kirisito yesu hanyuma rero ngo reho mwene Salomo yimye ibuyuda kandi reho boam yimye amaze imyaka mirongo ine n'umwe avutse amara imyaka cumi n'irindwi y'urusaremu ku ngoma mu murwa uwiteka yitoranyirije mu miryango ya isi yose ngo aba ariho ashyira izina rye kandi nyina yitwaga nama umwamoni kazi nkamuntu ikaze kubera iki kuko Salomo muri yarashatse abagore b'abanyamahanga kandi imana yari yaragize gute yarabimujije buri mugore yazagazanye n'akagirwa amana ke cyangwa n'imana ye hanyuma murabizi ko Salomo yagiye gusaza umutima we warananijwe n'imana zose z'abagore bye yese ashimwe haliluja umugore umwe ubwe araruhije siko bimeze abagabo umugore umwe ubwe araruhije na domande ze ntibyasa abasaromo rero niyo mpamvu yashaje yarananiwe cyane uwahoze afite ubwenge bw'imana ariko kubera gutera imana umugongo no kwinjira mu masezerano imana yamubujije nubwo yavuganaga n'imana ariko yageze igihe izo mani ibyo bigirwamana by'abagore be biramunaniza niyo mpamvu yagiye yandika ibitabo bimeze nka kiriya yaba icyo umubwiriza kivuga ngo byose ni ubusa umutima we wari unaniwe ni ukuvuga ngo ntiyashaje nti yarangije urugendo ndavuga nka ba paul ngo avuge ngo narwanye intambara nziza narinze ibyo kwizera mbese ntiyabayeho ubuzima bufite minini cyangwa bufite igisobanuro imana yamushakagaho gutera imana umugongo bigira ingaruka mbi imana ikura kandi ntange indi indi ibyo si byo nifuza kuvugaho cyane ndifuza kuvuga kuri uku gutoranywa imana yari yatoranyije ubu bwoko ndetse n'uri rwa Yerusalemu halleya ngo mu murwa w'iteka yitoranyirije mu miryango ya isi yose ngo abe ariho ashyira izina rye n'impano ubwayo yari yarabatoranyije ni umugisha gutoranywa ni imana njyango nkibuke ko nta ruhare wowe nanjye twagize rwo kwakira agakiza yesi twari twarisivinze cyangwa twakiriye ubuntu imana yatugiriye ariko burya beza kurusha bene wacu batarakizwa niba waragize umugisha wo gukizwa muranyu mubashyite izi imana hari igihe tubyitiranya tukagira ngo twari beza kuruta abandi tukagira ngo twari dusanzwe tugerageza "Uya, agakiza ni ubuntu budashingira ku kintu na kimwe bushingira ku cyo yesu yakoze kuko umusaruro igorwa utashyingira ku cyo wowe nanjye twakoze uko ni kw'imana natwe yadutoranyije idushyiraho izina ryayo nk'uko imana yatoranyije ubu bwoko yarababwiye ngo sinabatoranyije kuko mwari benshi kurusha abandi si uko mwari abanyabwenge kurusha abandi niko imana ajyaga ibwirabisiraheli narabatoranyije nubwo mwari ishyanga ritoya ndetse rigayitse ariko narabatoranyije mbashyiraho izina ryanjye. hareruya uko niko wowe nanjye abagize umugisha wo gukizwa imana idutoranyi yayo ukabyara ngo mu murgo witeka yitoranyirije mu miryango isi iraheri yose ngo abe ariho ashyira izina rye ni ukuvuga ko imana yari atoranyije ibomekaho izina ryayo kuko uyu munsi mu ruhanga rwanjye nurwawe abakijijwe byanditsweho ko twatoranyijwe n'uwiteka aba ni abantu na ronsi, isi y'umwijima ibyo bintu biba biza hareruya ngo bukeye abayuda bakora ibyangwa n'uwiteka bamutera kugira gute gufuha twavuze ngo ntabwo umuntu yafuye abana atitagize gute adakunda ngo bukeye abayuda bakora ibyangwa n'uwiteka bamutera gufuha kubw'ibyaha bakoze biruta ibyo basekuruza bakoze ntabwo uwiteka byamuteye kugira gute kubanga muri anjye bashyizeho imana hareruya iyo uri mu ntege nkeya iyo uri mu ntege nkeya iyo hari ibindi bintu birimo biziga imana mu mutima wanjye bigatuma imana isa nkaho imbuze ntibitere imana kunyanga nyanga muri anyu bashyitezeho imana ariko bitera imana gufuhira icyo kintu kirimo gisunika imana mpande ishimwe ngo bukeye bayuda bakora ibyangwa n'uwiteka bamutera gufuhakubwi bizaha bakoze birite ibyo babo bakoze imana itugirire ubuntu hareruya iyo dusoma bibiriya mujye musoma bibiri iraryoha ndetse yashimye cyane iyo dusoma bibiriya cyane cyane mu isezerano rya kera tubona uburyo imana yari irakunze ubu bwoko ndetse rimwe na rimwe imana yakoreshaga andi mahanga kugira ngo ahane cyangwa acishe akanyafu kuri isi ariko noneho ngo babatoteza cyane imana ikababara ikavuga ngo nayo naravuze ko bizakorwa mu buryo bworoshye ngo ariko babikoranye ubujinya mwinshi imana ikababazwa n'uko isi iraheri irimo gukubitwa uzi ko imana ibaba ariyo irimo kubitwa uzi ko imana ibaba iyo turimo tugerwaho n'ingaruka z'amahitamo yacu mabi imana ni urukundo hareruya cyangwa iki gitondo ugasobanukirwa cyangwa ugasogongera cyangwa ukongererwa guhishyurirwa urukundo rw'imana rero imana ifuhira ibintu byose bituma isirahera ubwoko bwayo buyikuraho amaso bukerekera ahandi hantu mu gitabo cya ezekiel mu bahishyurirwa yagiye agira mu gice cya munani imana yahamagaye ezekiel niku imana ibigushaka kugira ngo igire ibintu umwongorera na by'amabanga ihamagare ize kirambwa ngo ngwino nkwereke ngwino nkwereke igishushanyo kintu ntera gufuhira ubu bwoko muranye imvura urwo rukundo hareruya Imana imujyana mu ahakabaye hari inzu y'imana iramwereka iramubwira ndetse ngwishyuramo n'ikintu kimeze nk'umwenge nkuko murabizi hose ntibabaga bemerewe kuhagera ni nkuko yacisha icyanzu mu mwenge ngo reba reba nahari yaberekeye burya se barimo basenga bafite ikindi gishushanyo ngo nigishushanyo kintu ntera gufuhure imana ni u nta kindi gushakaho nuko yagukunze nta kindi nshakaho nuko yamfunze hareruya ubu ntabwo imana yampamagaye cyangwa yamhoranyirije inkura mu byaha ngo kugira ngo mvuge gusa ijwi ririnde risarara rinanirwe oya yampamagaje urukundo rwinshi yaguhamagaje urukundo rwinshi umuhamagara uwaye ku buzima bwawe kugira ngo ukundwe oh hareruya ibi ndetse kirango ngo ngwino nkwereke igishushanyo kintara gufuhade ubwoko bwange bwaneye umugongo buzi ko imvura buzi ko gutabarwa kwabo kuva kuri kiriya gishushanyo imana disi igafurira igishushanyo gisanzwe kuko abantu yakunze abantu yatoranyije abantu yashyizeho izina ryayo batarimo kwihindukira ngo abe ariyo batabaza Imana itugirire neza hareru ya nanone mu gitabo cyo kuva igice cya cumi n'icyenda murongo wa gatanu kugeza ku wa gatandatu mu kuva cumi n'icyenda gatanu gatandatu nibireya bagaturika ihita iyi mukamisiri kandi ni koko niho bari barimo bava alelouya nimba mbivuze neza bagaturi kamisitizange mbivuze neza iyi mukamisiri kuva cumi n'icyenda gatanu kugeza kuri gatandatu ngo none ni mu nimunyu mvirabyukuri mukitondera isezerano ryanjye muzambera amaronko amaronko ni umutungo w'umuntu bwite ngo muzambera amaronko mbatoranije mu mahanga yose kuko isi yose ari yangi mu ma miliyari atuye isi abantu bose n'ibintu byose ni iby'imana ariko mu gihe nk'iki imana yaragutoranyije urakizwa imana iranturanye yuko abyara ndakizwa n'ubwo isi yose ari iyayo n'ubwo abandi bantu bose ibagenga ariko we nange twagize uwo mu gishushanyo ko yari yatoranyije isiraheli ngo none ni mu mvirabizikuri mu kitonde isezerano ryanjye, muzambera amaronko, mbatoranyije mu mahanga yose kuko isi yose ari iyange kandi muzambera ubwami bw’abatambyi, n’ubwoko bwera ayo aba ariyo magambo ubwira abisirahire mose we yogeyeho amen nta kindi ibatoranyirije nta kindi ibashakaho ni ukugira ngo bayibere amarongo ubwoko bwayo bwite ibirabarobanira ibatoranya mu yandi mahanga kuko indi kuvuga kuri ibi bya isiraheli ndagira ngo nze kugera ku byacu mu itorero niko ku isiraheli yatoranyijwe na n'uyu munsi iracyatoranyijwe amaso y'imana ntabwo imana yayitaye dutegereje amasezerano menshi ku bwoko bwa isiraheli amwe yarasohoye bagarutse mu gihugu cyabo dutegereje n'ibindi hari umunsi bazakizwa bagakizwa ari benshi hareruya ngo hari igihe bazaborogera uwo bacumise umwana w'imana uwo bahakanye watamye ko ari masiya hari igihe bazamuborogera uyu munsi byaha biragwiriye iwabo nk'uko bigwiriye mu isi ariko hari umunsi bazahindukirira umwami wabo hareruya uvuka muri bo mpamvu nshimwe ni muzambera amarongo mbatoranije mu mahanga yose kuko isi yose ari iyange kandi muzambera ubwami bw’abatambyi n'ubwoko bwera ayo aba ariyo magambo mwirira aba uyu munsi rero twigarukeho twebwe abari muri kirisito yesu hareruya amagambo nk'aya tumaze gusoma mu kuva na none peteroo arimo mu gitabo cya mbere cya petero igice cya kabiri umurongo wa cyenda kugeza ku murongo wa cumi ndibaza ko abakunzi ba bibiriye muyazi cyampamuka aba benshi abakunzi ba bibiriye bivuga ngo yego hareruya mu rwandiko rwa mbere rwa petero ibice bibiri umurongo wa cyenda kugeza ku murongo wa cumi ngo ariko mwebweho muri ubwoko bwatoranijwe hareruya abo ni bande babwirwa asi twebweho ngo ariko mwebweho muri ubwoko bwatoranijwe nkibutse ko uyu muntu agutoranya ni ukuri na hari abandi yagatoranyije ariko mu bushake bwa data wowe ubwe uratoranywa nanjye ndatoranywe ngo ariko mwebweho muri ubwoko bwatoranijwe abatambyi b'ubwami ishyanga rigera n'abantu imana yaronse natwe twabaye amaronko y'imana n'abantu imana yaronse kugira ngo mwamamaze ishimwe ry'iyabahamagaye ikabakura mu mwijima ikabageza mu mucyo wayo witangaza kera nitwara ubwoko kera ntimwari ubwoko ariko none muri ubwoko bw'imana kera nimuraka akababarirwa, ariko none mwarababariwe haliluya ubu ngendanwa niba wazize imana ku buzima bwanjye urazigendana niba uri muri kirisito yesu kandi niba ntibutaramuhe umutima wawe wabikora n'uyu munsi ishimwe. haliluya kera ntimwari ubwoko ariko none muri ubwoko bw'imana kera ni muri ariko none mwarababariwe reka nongere mbasomere amagambo muri bibiriya ijambo ry'imana haliluya ngo ariko mwebweho muri ubwoko bwatoranijwe n’abatambyi bakorera umwami imana uwo ni wowe nanjye turi ubwoko bwatoranyije turi abatambyi bakorera umwami imana n'abantu baziranenge uvu ko imana itureba Yesu warakoze gatuma icyubahiro haliluya watwaye intenge zacu atwaye ibizaha byacu ngo akabidukozeho kubibamba k'umusaraba hareruya bigatuma imana itubona nk'abaziranenge n'intenge zose twuzuye mu buryo ni nyinshi ariko aba muri kirisito yesu imana itubona nk'abaziranenge kubw'amaraso ya yesu bw’icyo yesu yakoze ku musaraba hareruya ngo ariko mwebweho muri ubwoko bwoko bwatoranyijwe n'abatambye bakorera umwami imana n'abantu baziranenge n'ubwoko bwayo bw'umwihariko urwo rukundo rero ni rwo rumutera kugufuhira iyo akugize umutambiko w'ubwami bwe akugira umuntu yaronse akugira ubwoko bw'umwihariko reka mvuga ko akantu nyine nta kundi kuvukana mu maraso dufite abatuvukana aba afite umugisho wo kugira abavandimwe hareruruya tuba tuvukana kwa data no kwa ba mama ariko iyo umwe yakijijwe undi ntakizwe umwe ahinduka w'umwihariko mu maso y'imana undi agahinduka umuntu w'imana aba ari umuntu w'imana umuntu usanzwe mu kivunge cyinshi gukizwa ni igitangaza ni igitangaza tutamenya agaciro ka ushobora kuvuka muri n'impanga rwose mwaravutse mu ngobyi imwe kwa mama musa muhuje ibintu byose ari kumwe kubwo kuvuko bwa kabiri kubwo gukizwa kuva uyu munsi akandikwaho ngo uyu ni umwihariko uyu ni umuntu usanzwe ab'umwihariko reka dore si cyubahiro hareru yarakozayo kabyara ngo bityo mwamamaze mwahamagariwe impamvu ngo ariko mwe muri ubwoko bwatoranijwe n'abatambyi bakorera umwami imana n'abantu baziranenge n'ubwoko bwayo bw'umwihariko bityo mwamamaze ibikorwa bitangaje by'imana yabahamagaye ngo muve mu mwijima mugere mu mucyo wayo kera ntimwara ubwoko ariko ubu muri ubwoko bw'imana kera ntimwara mwaragiriwe impuhwe ariko ubu mumaze kuzigirirwa impuhwe zitwometseho manishimwe hareruya mwibuke ko umutwe nahaye amagambo wavugaga ngo bantu banjye mugize gute murihe hareruya bantu nanditseho izina ryanjye murihe bantu bahindutse amaronko yanjye murihe bantu nagize umwihariko murihe murihe kugira ngo mwamamaze ishimwe ry'iyabahamagaye he kugira ngo muri mwebwe nimenyeshe isi muri he kugira ngo nce muri mwebwe ngere ku bataramenya bantu banjye muri he ni ibice biri mu buzima bwacu byatera imana gufuha mwereke gufuha gushingira ku rukundo hareruye umugore n'umugabo babana rwose mu nzu imwe no mu cyumba kimwe no mu gitanda kimwe bashobora kukubwira umugore ashobora kukubwira cyangwa umugabo akaba atuma umugore wanjye naramubuze kandi bagira gute bararana babyukana cyangwa umugore akavuga ati umugabo wanjye naramubuze kandi bari kumwe iyi imana ibaza ngo bantu banjye muri hehe si uko abaririmba tudahari si uko ababwiriza tudahari si uko abaterana tudahari dushobora kuba duterana narabibonye mu minsi yashize ubwo ntari nateranye ngenda mu masaha y'uko icyumweru yo mu materaniro yesi ashimwe cyane iyo twihuta tuza mu rusengero ntitumenye ibiri hanze ariko iyo wagize impamvu ituma udaterana muri ayo masaha nibwo umenya burya ko abaterana ari benshi ubona bamwe bamanuka ukabona abandi batambika ukabona abandi bazamuka ukabona abantu benshi berekera mu nsengero zitandukanye si uko aba bantu badahari ariko iyo imana ibaza ngo bantu banjye muri hehe ni nka wa mugore uvuga ngo umugabo wanjye ntamubona kandi bari kumwe ni nka wa mugabo uvuga ngo umugore wanjye naramubuze kandi bari kumwe ni uko ajya kwitegereza agasanga Yarakuze mu mutima we agasanga mu mutima ntiyuzuyemo agasanga hari ibindi bintu ibyo bintu bishobora kuba atari na bibi muri anyu bashyize imana umugabo ashobora guhugira mu kazi kandi kazanira umusaruro urugo ashobora umugore ashobora kuba ahugiye mu guteka no mu kurera abana no mu bintu byinshi bifitiye urugo umumaro ariko umukunda niwo bakundana akajya yumva mu mutima ntamushyikira yesi ashimwe cyane hari n'igihe none hashobora kuzamo n'ibindi noneho bibi ibyaha se guhugira mu bindi bintu se rero iyi mani tubaza ngo bandi ubanjye muri hehe harimwo rwose abatarangariye no mu bibi ariko umwanya w’Imana ikawubura harimo n'abandi barangariye mu bibi bibatwaje igitugu bitumye bajya kure y'imana imana ariko ibaza ngo aba bantu na ronsi aba bantu nananditseho izina ryanjye aba bantu nashyiriyeho kugaragaza no kwamamaza ishimwe ryanjye aba bantu ufite bonyine rukumbi nshamo kugira ngo nimenyeshe isi barihe ishimwe bigatera imana gufuhira ikintu gifasha umutima wawe bigatera imana gufuhira ikintu wahugiramo umutima wawe ntuhugukire imana bigatera imana gufuhira ikintu cyose cyandangaza ngakura amaso yanjye ku rugendo narindemo icya mu mwuka wawe akavugana n'umutima wawe hareruruya niki kidushoboza kuguma imana idufite kuguma imana itatubuze inshuti z'imana nta kindi ni ugusobanukirwa urukundo rw'imana hareruya reka duhe icyubahiro hareruya nubwo kumuha icyubahiro atari ukugira amaboko ariko ni ukugira ngo tugaruke imana ishimwe cyane mu rwandiko pawuru yandikiye itororo ry'ikora intu rwa kabiri igice cya gatanu umurongo wa cumi na kane n'umurongo wa cumi na gatanu u rwandiko rwa kabiri rw'abikore intoki cyo cy'agatanu umurongo wa cumi na kane tugeze ku murongo wa cumi na gatanu haravugwa ngo urukundo rwa kirisito ruraduhata kuko twemejwe yuko nkuko umwe yapfiriye bose ariko bose bapfuye tutarakizwa twari abapfu n'abandi bose batarakizwa ni abapfu mwana ishimwe umuntu ashobora kuba umupfuka akayobora ikigo iyo ntacyo bitwaye umuntu ashobora kuba umupfuka akaba ari umugore n'umugabo bafite amafaranga bafite n'ibikorwa ariko mu mwuka ari intumbi igenda ntabwo ari ugutukana niko bibiri ivuga ngo urukundo rwa kirisito rura kuko twemeje yuko nk'uko umwe yapfiriye bose ariko bose bapfuye ngo kandi yapfiriye bose kugira ngo noneho abariho dutangira kubaho ryari muri kirisito Yesu ngo kandi yapfiriye bose kugira ngo abe ariho be gukomeza kubaho ku bwabo ahubwo babeho ku bw'uwo wabapfiriye akanabazukira mpanishimwe hareruya muri ino minsi ndagerageza guhungira ijambo ngo ujye ahandi ariko umwuka wera kangarura kuri iri jambo bantu b'imana muri hehe abo kirisito yapfiriye yasanze turi intumbi turi abapfu arangije urupfu rwe no kuzuka kwe biratuzura twebwe abakijijwe haleruya adutegerejeho iki ngo kandi yapfiriye bose kugira ngo noneho abariho abariho n'ibande ni abari muri kirisito y'eso niba abantu imana ya ronze niba abantu batorejwe n'imana niba abantu bafite etikete mu ruhanga rwabo mu isi yo mu mwuka bafite izina ngo aba ni abantu bangiye aba ni abantu na ronze aba ni abantu ntago amaraso hanyuma ariko data yatureba ngo akatubura kandi adufite akatubura dufite nka wa mugore uri kumwe n'umugabo bakaburana kandi bari kumwe ngo kandi yapfiriye bose kugira ngo abariho bakristo nshuti z'imana abakristo bariho abazutse ngo abariho be gukomeza kubaho ku uruvunge rw'amasengesho azamuka mu bakristo ni abantu bariho ku bwabo ibidutera kumanuka imisozi kwinjira mu mazi kujya mu mavuma gusenga birimo biragwirira mu bantu barimo kubaho ku data yashaka hacha yashaka hacisha nawe icifuzo ce gukora kigira kifuzo ce n'iki nuko abantu bose bakizwa ikifuzo cye ni iki ni uko abamumenye ubwiza bwa kirisito bukomeza kugwirira ku buzima bwabo ni uko bagenda bakura igitondo n'ubworo ni uko bagenda bagwiza imbaraga bakagenda barushaho na kirisito ariko yashaka abo bantu gafata isabariye ko nabaguze amaraso barihehe abona amenyo y'amaraso barihehe ba bantu nazo barihehe ba bantu bari bageze igihe cyo kurangiza kubaho ku bwabo bakabaho ku bwanyi mwana tugirira ubuntu hareruya yapfiriye bose kugira ngo abariho abamaze kwakira ubuzima abamaze kwakira agakiza ibi bintu ntabwo imana ibibaza abitaronsi ibi ntabwo imana ibibaza abatarakizwe ibi ntabwo imana ibibaza umugabo w’umupagani ntabwo ibibaza umugore w’umupagani ntibibaza umuvani wawe utarakizwe ntabwo ibibaza bariya irabibaza we nanjye turi mu nzu y'imana ngo kandi yapfiriye bose kugira ngo abariho be gukomeza kubaho ku bwabo ahubwo babeho ku bw'uwo wabapfiriye akanabazukira nta kindi kibimutera ni urukundo yagukunze urukundo ni rwo rubyara gufuha urukundo ni rwo rutuma ukurikirana umuntu ukavuga utari yagiye he umuntu udakunda nta kintu umuhuriyeho siko bimeze nshuti z'imana ntabwo ukeneye kumenya amakuru ye nukeneye kumenya niba ari amahoro nukeneye kumenya aho ari ariko umuntu ukunda ntumukuraho amaso haliluya wifuza kumenya amakuru ye wifuza kumenya aho ari wifuza kumenya niba ari amahoro wifuza kumenya n'ibyo mwasezeranyagi bihagazemo niyo mpamvu abagore n'abagabo batagombye gutandukana

barihe ngo barekeho kubaho ku bwabo barihe ngo mbahe imbaraga zo kubaho ku bwangi hareruya yapfiriye bose kugira ngo abe be gukomeza kubaho ku bwabo ahubwo babeho ku bw'uwo wabapfiriye akanabazukira igisubizo cy'ibi bintu rero muri rura murongo wa cumi na kane twavuze ngo urukundo rwa kirisito ruraduhata n'indi uri bushobore kubaho ku bwe muri iki gihe ni uwakiriye urukundo numenya ko yakunzwe halleya halleya mu misengeri yawe ukomeze gusaba data ngo urutima ishurira urukundo kirisito yangunze uko rungana kuko ubwo rukundo ni urugero mu mutima wawe ruzaguhata ruzaguha imbaraga zo kurekeraho kubaho ku bwawe ruzasuka uburyohe bw'ibyo Yesu yagufatiye mu mutima wawe uzaba umuntu uhindutse uzaba umuntu uryohewe muri urugendo uzaba umuntu ufite imbaraga zidakama imiyaga izakubita ariko urukundo rwa kirisito ruzakubera imbaraga ruzakubera ubwugamo uzabaho nk'umuntu ukunzwe abana b'imana benshi babayeho nk'ifubyi amasengeshe yabo bavuga ngo se mpano uratuzi se mpano twitayeho se mpano uratwumva ariko uru rukundo ntirugwirire mu mutima wawe ruzaguhindukira imbaraga ndasaba umwuka wera yo kabyara kugira ngo wakongere uko guhishurirwa aguye kwishyurirwa kuri umuntu imana yaronze aguye kwishyurirwa kuri umuntu imana yashyizeho ikimenyetso aguye kwishyurirwa ko amaso y'imana ahora gushaka ahora abaza ngo riheye umwana wongera ayo ate umwana wongera abyutse ate ese yagaburiye umwuka we saragira imbaraga zo gutambuka ibihe biri imbere urukundo rwa kirisiti ni urwo rutanga imbaraga zituma imana ikomeza kutubona zituma dushobora kubaho ku bw'imana haliluja bibiri ijambo ry’Imana haravuga ngo kuko urukundo rwa kirisito ni rwo rubiduhatira twemera ko uwapfiriye abantu bose ari umwe bityo rero bose bakaba barapfuye ikindi yapfiriye bose kugira ngo abakiriho be gukomeza kubaho bishimisha ahubwo babeho bashimisha kirisito wabapfiriye maze akazuka hareruya igihe wakizwaga wari upfwanye na kirisito ariko kandi urongera uzukira muri we uwo muntu rero wazutse hari ubundi buzima asabwa kubamo ni ukutongera utongera kubaho kubwi ni ukubaho kubwo wamupfiriye akanamusukira hareruya jambo ritubwiye ngo abakiriya babo gukomeza kubaho bishimisha reka nkubwire ko ibintu bishimishije kandi biryoshye biri muri kirisito Yesu kuruta kuba kubakureye amen hareruya yabwira umwuka wera imishurira urukundo rwa kirisita mwishurire urukundo rwa kirisita rw'umwishurire mwishurire uko nakunzwe nyongera ku byo nari ntamenye nyongera ikindi gipimo cyo gusobanukirwa urukundo hariluya abantu bakundana mu buzima busanzwe umukobwa w'umushinwakazi ashobora kuva iwabo muri aziya agasanga umugabo w'umunyarwanda cyangwa umukore akazi cyangwa uwo muri amerika y'amajyepfo urukundo rukamuzana agatura nk'intangarangaye karongi kuko yakundanye n'umuhungu w'umunyakarongi hareruya umukobwa uvuka intangashara kugenda kure ajyanywe n'urukundo agakurikira uwamukunze cyangwa uwo yakunze intege nkeya dufite mu nzu y'imana si ikindi ni ukudasobanukirwa urukundo wadukunze adukunda uko rungana ni ukudasobanukirwa ko turi amarongo turi ubwoko imana yashyize ku ruhande ikadutoranya ntacyo duciye ikatwandika izina ryayo ikavuga iti aba ni abatambye ubu bwami aba ni abantu benejeje kugira ngo muri bo icyubahiro cy'imana kigaragariremo imirimo y'imana ikorerwemo mande tugirire neza hareruya nanone mu rwandiko rwa kabirirwa bikoreye intutuzamuka tugiye hepfo gato twasomaga ku murongo wa cumi n'icyenda makumyabiri na rimwe reka nihute kugira ngo dusohoze uyu mwanya w'ijambo hareruya ku murongo wa cumi n'icyenda haravugwa ngo kuko muri kirisito arimo imana yiyungeye n'abari mu isi ntiyaba ikibabaraho ibicumuro byabo kandi noneho yatubikije ijambo ry'umwuzuro nicyo gituma intumwa tubintumwa tubintumwa ngewe nawe duhagarariye ubwami bw'imana nicyo gituma intumwa mu cyimbo cya kirisito ngo ndetse bisa naho imana ibingingira muri twe nuko rero turabahendahenda mu cyimbo cya kirisito kugira ngo mwiyunge n'imana kuko utigeze kumenya icyaha imana yamuhinduye kuba icyaha ku bwacu kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka ku imana hareruya mvigituma imana igushaka mvigituma imana ibaza ngo arihe ariho umukobwa wanjye arihe, barihe ha abantu banjye nuko muri wowe hazakorekeramo imirimo y'imana itangaje ku murongo wa cumi n'icyenda muri kirisito n'iyo imana yiyungeye n'abari mu isi ntiyaba ntiyabiki tubaraho ibicumuro byacu irangije kwiyunga natwe dukunzwe n'imana ku bwa kirisito ishaka gukorera undi murimo muri twebwe ni ukuri ni wowe muntu imana ifite ni wowe ni wowe ni we nanjye kandi aho igutuma siho intumwa hareruya niyo mpamvu twese dushaka utavuga utese ko hari nyine yakomeje akabikora twese imana iradushaka mu muryango wawe no mu rugo rwawe sinzagerayo mu bantu muziranye n'inshuti zawe nge singerayo nange ngera mu bandi niyo mpamvu imana idushaka twese mbi dushakira ku murongo wa makumyabiri umaze kungwa n'imana ku bwa kirisito hari undi murimo udahita agutegerejeho ngo nicyo gituma tuba intumwa imana iyo ikurebye ikubona nka aposo hareruya apote bapote hareruya ntanze kubyakira kubera nyine amazina y'intumwa tuba dufite hirya no hino oya Imana ikubona intumwa ubundi bivuga mesenja umuntu utwara ubutumwa biranasobanurira mu kinyarwanda intumwa intumwa ni umuntu wagize gute watumwe tugira n'intumwa za rubanda muri Paroma hariya. umva rero kimana igushakaho inshuti yanjye kandi irakigushoboza kubwo umwana wayo uri muri wowe ngo nicyo gituma tuba intumwa irifuza ko waba intumwa mu cyimbo cyandi apana cya horutanse mu cyimbo cya kirisito ngo ndetse bisa naho imana iyo igiye kwinginga isi iyo igiye kwinjinga batarakizwa iyo igiye kwinjinga bacogwe n'abacitse intege ica muri wowe ngo ndetse bisa naho imana ibingingira muri twe ubu imana irimo irakwinjinga iciye muri nge kuko ishaka gukoresha wowe ikagira abandi yinginga ngo imana ibingingira muri twe nuko rero turabahendahenda mu cyimbo cya kirisito imana ikoresha ubuzima bwawe buhagaze mu cyimbo cya kirisito mu mwanya wa kirisito ngo kugira ngo abantu noneho biyunge n'imana reka icyubahiro hareruyeya wadutoranyije ntacyo aduciye wadukunze tudakwiriye kubera rero uyu muhamagaro w'igitangazo uri ku buzima bw'abera niyo mpamvu ijwi ry'imana agenda rivuga ngo abantu bange barihe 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 ba bantu bakijijwe hari hehe wamwana w'umuhungu wakijijwe muri bibiri na cumi na kangahe ari we wa mukobwa wakijijwe ari we wa mugore na wa mugabo bari hehe ko ntarimo kubabona bari hehe ko ntarimo kwingingira muri bo ngo ngere abandi bantu ngeraho ijwi ry'imana rigasa nk'irihogoye rigasa nk'irihogoye rigasa nk'irikakaye ngo abo bantu bari hehe ko muri bari bwo nzakiza amahanga ko muri bari bwo nzakiza imiryango ko muri bari bwo nzakiza urubyaro rwabo abo bantu bari hehe ko batarimo kugaburirwa mu myuka yabo ngo bakomere abo bantu bari hehe ko batarimo kugwiza imbaraga ngo tugende abo bantu bari hehe ko njya kubareba ngasanga barunamye ngasanga barushijwe imbaraga n'ibitaka barushije imbaraga icyo gituma tuba intumwa mu cyimbo cya kirisito ndetse bisa naho imana ibingennyira muri twe nuko rero turabahendahenda nange ndabahendahenda mu cyimbo cya kirisito kugira ngo twongere twungwe n'imana imana ikubone nanjye imbone haliluja reka ndangirize kuri iri jambo riri mu butumwa bwiza bwanditswe na matayo igishyira makumyabiri na rimwe umurongo wa makumyabiri n'umunani kugeza kuri mirongo itatu na rimwe ndasaba umwuka wera ngo washyire yego mu mutima wawe yego yawe ibe yego bwira imana ngo yego mwame ndehano yego mwame ndahari ndahari gwinabuzura umutima wanjye ndahari kugira ngo ikigutera gufuha cyose gihunga umutima wawe ndahari kugira ngo ikintu cyose kimuza si gikurweho matara y' makumyabiri na rimwe makumyabiri na mirongo itatu na rimwe hari inkuru z'abana babiri yesu yari arimo kubwira abavuganaga nawe hejuru hejuru y'aha hantu hariyo izindi nkuru zitangaje baramubaza ngo ngo ubutware akoresha yesu yakundaga gusubirisha ikindi kibazo noneho nawe warababaza aravuga ngo ese iyo hantu mu batiza ko yakoreshwaga n’iki ngo baravuga ngo ntituvuga ko ari imana mbese turishinja kuko batamwemeye n'ibyo yavugaga ariko nanone tuvuga ko umuhamagara we wavuga mu bantu kandi abantu n'ukuntu bamwemeraga nabyo biraza kuba ikibazo hareruruya arakomeje rero yesi ngo ariko ibi mubitekereza muti habayeho umuntu wari ufite abana babiri asanga umukuru aramubwira ati mwana wanjye genda uhingire rwanjye nawe aramusubiza ati ndanze iyo umwana yari yari umunyakuri yumvaga nyine atagiye kugenda nawe aramusubiza ati ndanze maze hanyuma arihana aragenda reka muri aya materaniro yacu aho tumaze iminsi tuvuga ngo ndanze twihane kandi twemere kubintu mu cyimbo cya kirisito bwira imana ngo mpana ndi hano ndi hano ibimugije ndabiguhaye ibindemereye byatumye nkukuraho amaso nabyo ndabiguhaye ndi hano mwami ngo se asanga uwa kabiri amubwira atyo nawe yakamubwiye ati mwana wanjye genda uhingire uruzabibu rwanjye amubwira atyo uwa kabiri ngo nawe aramusubiza ati ndagiye data ariko ntiyagira gute kandi yavuze ngo iki ndagiye data ariko ntiyagira gute ntiyajyayo ngo muri abo bombi n'indi wakoze icyo cyose ashaka baramusubiza bati ni uwa mbere ndababwira ukuri yuko abakoresha bikorona b'amaraya babanziriza kwinjira mu bwami bw'imana ndangiriza kuri iyi nkuru hareruya twerwa abari muri kirisito Yesu twe bw'abamaze iminsi dukejejwe satane ningaboze biteranyirije gutuma tugwa muri mwene uyu mutego wo kumenyera ibintu by'imana ukuvuga ngo yego bikarangira tutagiye kuvuga ngo yego mwami guhaye ibyanjye byose ariko bikarangira ntabyo tumuhaye noneho Yesu avuga ikintu gitangaje kinababaje aravuga ngo ndababwira yuko abakoresha bikorone baba ba bantu bashyashya barimo baza mu gakiza ba bantu ureba bavuye mu byaha ba bantu ureba bakina bivangavanga ariko bakaza no mu mafuti yabo bafite gutinya imana imana itugirira ubuntu bagahinduka nka wa mwana wa mbere wavuze ngo ndanze nta njya ibyo zawe ntabyo nshaka ariko yarangiza akihana akagera gute akajyayo ijwi ryimana rikagenda rimeze nk'iryo mungana arivuga ngo abantu banjye bariheye abona ashyizeho ikimenyetso bariheye abunaguze amaraso bariheye babantu bamaze imyaka ingahe bakijijwe bariheye babantu bamaze imyaka itanu bakijijwe babantu n'ahay'impano babantu n'ahay'imihamagara babantu n'abitse mu butunsi bwinshi bari kuduhaguruke dusenge babantu imira bayabashije ibitero byose by'umwanzi atanu niba ukubuza intumwa mu cyimbo cya kirisitu imana iragukunda imana ifite imigambi myiza ku buzima bwawe imana ntiyakuretse ariko ibikujomba bituruka hirya no hino ni ukugira ngo bikubuze umuhamagari w'igitangaza intumwa mu cyimbo cya kirisitu ni ukugira ngo bigutere ubuzima bwo kuburana n'imana kandi uri mu nzu yacyo bimera nk'aho umugore bari n'umugabo bavuga ati naramubuze kandi baryamane kuko imitima idahuye kuko icyerekezo kitakiri kimwe ibikubabaza satani yabicisha mu bantu yabicisha mu bihe na masituwasiyo yabicisha mu buhenebere bugenda buboneka no mu bakozi b'imana aho yabicisha aho ariho hose ni ukugira ngo umutima wawe namuke ni ukugira ngo urekere aho kure mwibuke ko ubundi twara abagenzi barimo basiganwa bifuza gusingira ibyo kirisiyo yabafataye ni ukugira ngo bihinduke ibisanzwe kuba mu nzu y'imana mu hantu hawawe n'imana bihinduke ibisanzwe ni ukugira ngo akariro kahoze kaka mutima wawe kazime burundu berinduka ibisanzwe mpaneka abaza ngo abantu banjye bari barihehe bari bafite ishyaka ryo ubutumwa mu mihanda barihehe bari bafite ishyaka ryo gukomeza abacogwe barihehe baje barara basenga bapfukamye imbere y'amaririya barihehe baje basabira ubu byutse cy'igihugu cy'u rwanda barihehe baje bababazwa n'ibibi bikoreka mu itorero barihehehe abantu bane batagisenga abatagisenga kubona indamuguzi bariheye bashaka mu maso hino bariheye abantu bashobora kuba n'ibibabaza umutima w'imana bariheye abantu bashobora kuba babazwa n'ibyaha bigwiye muri iki gihugu bariheye abantu bashobora guca ku bantu barwaye barembye bakababazwa nabyo kwitorora idafite imbaraga zikiza abarwayi bariheye abantu bashobora kunihira ibinihisha umutima w'imana bariheye abantu bashobora kongera kuba intumwa mu cyimbo cya kare bariheye abantu bashobora gukorera imana batagambiriye gusa gukora amazina bariheye bariheye abantu bashobora gushaka imana bari bonyine badasenga ari uko bari imbere y'abantu bariheye abantu bashobora kwemera umutima wa kirisite ukongera ukicara mu mitima yabo ibabaje kirisite akaba ari byo bitababaza bariheye abantu bashobora gusohoka muri zone komforitabe barihe abantu bashobora gutanga ubutunzi bwabo barihe abantu bashobora gutanga umwanya wabo barihe abantu badasigana barihe abantu bange barihe abona nashyizeho ikimenyetso ubwoko na Rose abona aguze amaraso ko muri wowe nanjye ariho bacitse intege bakomerera urebe ububoneke ese ndi buboneke ese turemera iki gitondo kitubere icyo kubwira imana no kwihana nka wa mwana watangiye yanza ariko bwahinde bikarangira ahinduki imana ntitubaze imyaka tumaze tuzerera imana ntitubaze amafuti n'amanyanga twatinzemo imana irifuza ko umutima wawe nuwange wihana ukabwira imana ngo mwana ndahari ndi hano kugira ngo nkubere intumwa mu cyimbo cya ndi hano kugira ngo ibabaje umutima wawe mpinduke umwingenzi wabyo ndi hano kugira ngo nzamure amaboko ntarizwa gusa n'abona abyaye mu mubiri ntarizwa gusa n'uko amafaranga nayo abuze kuri konti ntarizwa gusa n'uko mbuze umwambaro wo kwambara ntarizwa gusa n'ibyo ndizwa n'ubugingo burimo burimbuka bari hehe abantu bemera gukorera imana bafite intege nkeya batabibasha twagize urwitwazo ngo sinndabibaje sinndabishobora nanjye mfite ibinduhije ninde se udafite ibimuruhije ariko umwanzuro akoresha ibyo byose kugira ngo izi izintu mu mukingo cya kirisito zibure hirya ukaba hasigaye abantu bafite umurimo w'imana ku munwa ariko batagufite mu mutima bafite umurimo w'imana ku maguru no ku maboko bashobora kugaragaza amaboko n'amaguru ariko bitari mu mutima umutima nk'uwo ntu ushobora mbere y'uko ningingira umunyabiziga mbanza kubabazwa n'ubuzima bwe bw'ibya mbere y'uko nsaba imbaraga z'imana mbanza kubabazwa n'uko zitari mu itorero ntabwo mbabazwa gusa nuko natengushywe ntabwo mbabazwa gusa nuko n'uko itorero ryaba rituzuye ntabwo mbabazwa gusa nuko ntagize sigise no kwamamara mbabazwa n'ubuzima bw'abantu bari mu cyaha imana igakundi ikaba yakorera muri uwo mutima umutima wanjye ugahinduka icyicaro ugahinduka igicaniro cyazamukamo amasengesho yo kuniha no gutaka ariko umwanzi aratushuka acutse abagore bari baramenye imana nko kubabazwa n'ubupagani bwo mu miryango yabo babazwe nuko batahawe keya batahawe indabo batasohokanywe kuri sevalante batahaguriwe ibitenge bishyashya nyamara urarana n'ubugingo burimo burimbuka nyamara utunze abana barimo barimbuka nyamara abavandimwe bahenebereye mu byaha iyo mpamvu ijwi ry'impanu ribaza ngo barihe barihe abantu bashobora kungendera barihe abantu bashobora kubintumwa mu kintu cyane mbibutse ko ibyo bidasaba imyaka mbibutse ko bidasaba amashuri ya yateworoshe mbibutse ko bidasaba kubanza kumenya bibiriya ndahe inyota wenda ayikunda ariko gufata mu mutwe ntibiraba byinshi ngo byazanire n'inkoko bishanga birasaba gusa umutima ushobora kwihana nk'uyu mwana watangiye avuga ngo ndamu ariko akongera akihana akagenda akajya gukora mu ruzabibu rwa data uruzabibu rwa data ruragushaka umurima w'imana uragushaka soka mu bimenyerewe umurima w'imana ubuza abasaruzi umurima w'imana ubuza abantu bafite umutima ufite abavuga ubutumwa ariko batavugisha umutima ufite abaririmbyi ariko bataririmba n'umutima ni usenga ubwire impano ngo abana reka abare ingewe reka abare ingewe mwana hera muri njye nk'umutima nk'uwawe mwari gusobanukirwa urukundo rwa kirisito kugira ngo rumuhate noneho kurushyira abandi sobanurira uko wankunze sobanurire uko wanshyizeho izina ryawe sobanurire uko wangize bwo ko waronse sobanurire uko wangize umutambi w'ubwami bwawe urugero rubinyigishe kugira ngo nsisiganwe ngera ubinyigishe kugira ngo nsohoke mu mubiri bwe ngera ubinyigishe kadusuka Imana yacu imbere y'imana dusenge ndakwingenzasenga mu magambo yawe ni wowe wererwe imana yavuganagana mwami mwiza papa ibintu byose usanga mu mitima yacu byagutera gufuha uko wajyanye neza kerukamubwira uti mwana w'umuntu nkwi no nguhereke dore bintu hera gufuhamunzu y'imanaigishushanyo gisengwa mwami turasenze kugira ngo ikintu cyose cyagutera gufuhamikintu cyose kikubziga mu mutima wanjyeikintu cyose kikubziga mu mitima y'abahungu nawe bawe n'abakobwikintu cyose wari udutegerejeho ugasanga ariko ntitugerayo aho wari utegereje ko nari kuba nte intambwe ugasanga ndagwingiye kuko umwuka wanjye utahagaburiwe kuko ntaguhanze amaso ngo unyigishe inzira zawe tugusabye imbabazi muri iki gitondo ndagushimira kuri mutanga imbaraga kugira ngo tubindanwe mu cyimbo cyawe iharira umutima wanjye ndagarutse nk'uriya mwana watangiye avuga ngo ndanze mukanya ko agahindukira akajya gukora mu ruzabiba kuko niko tuje muri iki gitondo mwana kwadamaraye nk'abafite abandi watuma nyamara ijwi ryawe rira ngo ninde watugendera ndatuma nde ninde wahuguka akaba ari mu mirimo ariko umutima wo ugahugukira ubwami bwanjye ninde mugore wahuguka akaba arera abana ariko umutima wo ugahugukira ubwami bwanyu ninde mugabo wahuguka akaba ashaka amafaranga ariko umutima wo ugahugukira ubwami bwe ninde musore wahuguka ninde nkumi wahuguka akamenya ibigezweho ariko umutima wo ugahugukira ubwami bwanyu barihemwa bariheho abo bakozi bawe bahuguka ntibasindishwe n'agatuti ntibasindishwe no gukomerwa amashyi ariko imitima yabo igahugukira ubwami bwawe bariheho abo bahungu n'abakobwa badafite amazina yamamaye ariko imitima yabo yahugukira ubwami bwa ijwi ryawe riracyabaze bariheho abo batije impano impano zisukwa mu ibihangano ariko mwami tukabikoresha kwamamaza amazina yawe bari hehemwa turi hano nyaguhora kungoma kugira ngo imitima yacu yiharire duhindukize mukunzi mwiza ibigutera gufuha uyu munsi bidukurweho twashimye gushimwa n'abantu kuruta icyo wowe tuvugaho turagarutse duciye bugufi twatinze mwami kuza aho uri kugira ngo tukuzuza ibyawe tubona icyo dushyira isi bituma tugenda turi emutiyeni turi vide ntacyo dutwaye twabuze inyota yo kuba mu ijambo ryawe ngo rigwirire muri twebwe ngo duhorane iteka impamvu yo gusubiza abatubaziya impamvu z'ibyiringiro ryacu bari tubajije tubura icyo tuvuga ibihe bitubajije bisanga mu ubusa biradukamura turazima turagarutse mwabo w'abamu ngo twuzuze inyota twarapfushije tubura icyo dusubiza urupfu twambaye ubusa tubura icyo dusubiza twarashonje mpamvu z'ibyiringiro birakama maze ibyo tubuze biratubasha biraturambika twarasenze dutinze gusubizwa dusengera abacu bakizwe bitwubararaho tugukuraho amaso turagarutse mwami ubwoko bwawe kugira ngo turengere tukozoza imbaraga zawe tugarutse mu isezerano uko wavuganye na petero yasubiye kuroha tukamubaza ngo petero urushe ababa kuko atamenye mutinjiranye mu rukundo ntiyabasha kuragira burya mukombe wifuza ko aragira uramubwira ngo peterura nkunda arakubwira ngo bize mwami ko ngukunda kuko ntiya uragira inama ntiya ari buhinde ukomurobye w'abantu urukundo rwawe rutasabye mu mutima we mbe nawe wuzuza urukundo rwawe mu mitima yacu gusobanukirwa guhishurirwa icyo wakoze ku musaraba gusobanukirwa ku rupfu twari dukwiriye gupfa ku mujinya w'imana wagombaga kurangirira kuri twebwe ku washyizwe kuri wowe gira abahungu n'abakobwa uko guheshurirwa muri iki gitondo tugarukeho nabi abahishuriweho gatoya twongera kandi ibyo umuntu atabwirisha undi amagambo ku bintu bikoresha umwuka wahuye ndagushimye ndagushimye turagushima urukundo rwawe turagushima kuba tugize ubwoko wa ronse turagushima ko badushyizeho icyapa iyo umunsi dufite ingwate y'umwuka wera twanditsweho ngo ubwo ni ubwoko bwera aba ni abantu bange bwite aba ni abantu na ronse aba ni abantu nakunzi aba ni abantu koya amaraso ntabwo twahindutse ubwoko butimenye duhinduka ubwoko butabimenye reka mwana muri iki gitondo wongere ubitumenyeshe tumenyeshe kuba tugize ishyanga waronse maze duhuguke mu bitagira umumaro imitima yacu iharirwe nawe ikintu cyose gitera ifuhe uturebeho ugasanga kiratwibasiye kiratwuzuye washaka kugira aho uca ukahabura reka uyu munsi duhabwe imbaraga gikurweho bikurweho maze utwiharire ubu wa mbere mu mutima wanjye mbere mu mutima w'abahungu wawe n'abakobwa twiharire amaguru yacu akorere mu isi amaboko yacu akorere mu isi ariko umutima wacu wamatane nawe ku ntebe yawe dukora imirimo isanzwe duhagaze mu nshingano zisanzwe ariko imitima yacu yamatanye nawe twumva icyo uvuga tukimenyesha isi utwuzura ibikuzuye bihinduka ibyacu tubisuka tubisukamo batarakumenya tuguhindukira amaboko tuguhindukira akanwa tuguhindukira abahungu n'abakobwa bakugendera urakoze data reka batarakumenya ubihishurire ihe abatarakizwa aba atarakizwa abadafitanye nawe isezerano muri iki gicamunsi bahindukire bakumenye urakoze papa icyubahiro cyose n'ikibuga ni mu izina rya wese dusenze amen